yarababwiye ati mube murese gatoya azan mugure na numwana we aravuga ati rero mbere yuko mwinjira aha ngo mugire n'umuntu numwe mukoza aho urwara cyangwa mukuramo murabanza twebwe abandi bakurikireho gisimba yageze aho yakira uduhinja hari ahantu abaciya bakubitana na gisimba ati mugende aho mubona mwihisha nituramuka dupfuye turapfana nituramuka dukize turakirana iyi gitero cyazaga gisimba wenda atari hafa aho ngaho abantu batangira kuvuga ati yo ari hehe imana yacu twege ndi nkari twabonaga imana ntago biba byoroshye niyo wahishaga umuntu umwe bakagufata bakwicanaga nawe kandi bakica n'umuryango wawe Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ivuga ko abarinzi b'igihango ari abantu barangwa cyangwa baranzwe mu gihe cyashize no kurinda ubumwe bw'Abanyarwanda nubwo ubu bumwe hari igihe cyabayeho ubugashigishwa n'amacakubiri ngo hari bamwe mu bantu bagiye bagira uruhare mu kubugarura bakarinda isano muzi ihuza Abanyarwanda aba kandi ngo bagira indangagaciro zibaranga nk'uko bisobanurwa na Fidel Ndayisaba umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge abarinzi b'igihango n'abantu barangwa cyangwa se baranzwe mu gihe cyashize no kurinda ubumwe bw'Abanyarwanda ubumwe bw'Abanyarwanda bwarashegeshwe mu mateka y'igihe cyashize mu gihe u Rwanda rwari rwibasiwe n'amacakubiri ariko mu bihe byose hagiye hagaragara abantu bagize uruhare mu kububungabunga mu kurinda isano muzi ihuza Abanyarwanda ubundi zira gutatirwa bagira uruhare mu kubugarura iyo sano muzi ari cyo gihango kandi iyo sano muzi niyo ndu munyarwanda umurinzi w'igihango arangwa no gukunda u Rwanda n'abanyarwanda birumvikana arangwa no kuvugisha ukuri arangwa no kubinyangamugayo arangwa n'ubworoherane arangwa no kwicisha bugufi akarangwa no kwanga no kurwanya karengane arangwa no kwiha gaciro umurinzi w'igihango kandi akabazwiho kugira uruhare mu kurwanya amacakubiri ingengabitekerezo ya genocide na genocide ubwayo izo ni indangagaciro ziranga abarinzi b'igihango bahuriraho bose yitwa Mutizi Intare Gisimba Damas yashinze ikigo Centre Memorial Gisimba ni ikigo kimaze imyaka itari mike cyarerwagamo abana b'imfubyi irwiza amenyo mu karere ka Nyarugenge mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi Gisimba yagiye afata n'abandi bana ababyeyi bahigwaga bamuzaniraga ngo ababahishire bari bikubu barukuka akabahisha mu mfubyi yariraga akabima abicanyi kugeza ubwo byakomeye agatangira guhisha n'abantu bakuru bazaga bamuhungiyeho muri iki kigo akabitaho ari nako abashakira ibyo kurya kugeza ubwo harukukiye abantu basaga 400 igikorwa cyanamugize umurinzi w'igihango ku rwego rw'igihugu na nyuma ya Jenoside yakorewe abatutsi uyu yakomeje kwakira imfubyi no kuzishakira imibereho ku buryo kugeza amaginga ya muri iki kigo hanagikorerwamo ubimwe mu bikorwa by'ubufasha Gisimba Mutizina Damas aragaruka gato ku mateka yuko yahishi abo bantu basaga 400 bakarukuka nyuma kimwe 1994 icyo gihe rero cyari giye gikomeye cyane bica abatutsi muri iyo gikorwa kikorwa cyari kigayitse cyane nasanze ngomba kugira icyo nkora ubushobozi bukera rifite
nari ikigo cyari ikigo kirimo abana b'imfubyi noneho nagomba kubarwanaho kubara abana banjye abana b'igihugu ariko noneho kubera ko twari dutuye hano I Nyamirambo ubu abantu bose ko bahise bakwiza umushwaro wabo buri wese ashaka kugira ngo akize abana be akize umuryango we nta hantu ho guhungira noneho baza abantu mu mitima yabo bahise bumva ko bagomba byibuze kohereza abana mu ikubitiro kugira ngo wenda babahije mu bandi bumvaga wenda ari ahantu hari ikigo nyine badashobora gupfa kugihangana no kugitera usibye ko n'ahantu byageze aho n'ahantu hamwe batinya ubwo rero abantu bohereje abana babo abana ndabakira nyine bavuga ati iyo si uriya muntu usanzwe ukunda abana ntabwo yakwanga kwakira abana bacu kandi umuturanyi turamuzi benshi bari inshuti zanjye abaturanyi tuba duturanye neza noneho banyoreza abana abana baraza turihisha ariko biranga biba bibi cyane ibitero biraza dutera noneho wageze hagati bikomeye n'abantu bakuru nabo bahungiramo nta kindi kintu rero nashobora gukora atari ukuvuga ni reka bibe ngombwa niba ari ugupfa tupfane twese Mutizintare Gisimba Damas ibyo yabikoze abizi neza ko nawe ashobora kubizira akicwa ariko umutima w'impuhwe watumaga ababazwa n'uburyo ari butange abana yareze bakiri impinja bakicwa reba niwe watumye ahakana aratsimba avuga ko nta muntu uri bwicirwe muri iki kigo agihumeka nyamara ngo nta mbaraga zindi yari yishingikirijeho imbere y'interahamwe zari zifite intwaro nawe yari muri risque yari muri risque kuko igihe icyo ari cyo cyose yabaga agomba gupfa urebye ukuntu twabayeho niwe imana gusa yashatse kudukiza gisimba nta ngufu zindi yari afite nta muntu w'umuyobozi wigeze ava ngo araza no kumubaza uko bimeze ubu wari ugomba kumubaza yari konseye Gerigora kandi Gerigora niwe wari perezida w'interahamwe muri Nyakabanda abahigaga abatutsi bo bari bafite imbunda bafite amacumu bafite ibikoresho byose byakwica nyine imihoro imihiri nta mungano y'umwanzi nyine nirwo bayitaga bumva ko bari bafite ibikoresho byose bishobora kwica ariko njyewe nta kikoresho na kimwe nari mfite bumva ko ari ukuvuga uti nibiba bibe ariko bumva byari binateye ubwoba sinumva ukuntu njyewe nashobora kuba mfite abana uzi kuba ufite abana tuvuge urugero muri abo bana harimo n'uwanjye ye ngavuga nti abana bose ni abanjye uzi kubona njye narebaga isura ukuntu abana bari bumfire mu maso njye ndabasigaye maze iki ku isi ngavuga nti abaziranenge bapfe ndeba wibaze kugira ngo ubone umwana wareze usa nk'aho wabyaye wareze ari agahinja amaze kugera ku myaka icumi cumi n'itanu bamwica ureba imbaraga zose uba waratanze ziba zimaze nasanga rero nta kintu kandi nanone ukanategereza barazirya ngo sinumva umuntu wica undi icyo amuziza kuvuga ngo ni umututsi asa gutya ntiyiremye ava amaraso nk'ayo uva afite umutima nk'ufite afite amaboko nk'ayo ufite mbese ibintu byose murasa ariko uramuhora ubusa kubona inzira igeze umuntu muri iki kigo kinaherereye hagati mu mujyi wa Kigali kandi ku muhanda nabyo ngo byabaga bikomeye cyane kuko interahamwe zari zamaze gukwiza amabariyeri mu nzira abatutsi bahungiraga aha kwa Gisimba ngo bafashwaga n'imvura iyo yabaga yaguye ngo nibwo aha hinjiraga abantu benshi no kuhagera byonyine nabyo byari amahirwe ateye ubwoba
wari wa muntu nyine uzabaho kuko bya kubise no batanya buri kayira kose bashamo bariyeri aburi kayira kose interamwe zifunga amabariyeri interamwe y'abasirikare bacha ku mabariyeri numva kujyango uzace kuri izo bariyeri bya kare ibintu bikomeye cyane umva rero ku muntu wabashaka kwinjiramo hano yabaga labwo tsanga wazutse nuvuga ngo ntago binjiye icyarimwe ariko uko umunsi ugenda tuvuge nk'uyu munsi hakinjira nka batandatu hari mu gihe cy'imvura mu kwa kane uzi imvura mu kwa kane ni kwa gatanu imvura yaba yaguye nyinshi ubwo nkaba nzi ko ndi bubone abashyitsi benshi kuko baprofitaga ya mvura mu gihe za bariyeri bamwe bavuye ku mabariyeri kubera imvura bagiye kwihisha bagiye kwikinga imvura noneho baba ari bo bakabonera umwanya wo guca muri ya mvura nyine nubwo kuri bariyeri nta muntu uriho akatibika muri ya mvura nyinshi cyane ntawe umureba nyine agakizwa n'imvura icyo gihe rero bakizwa n'imvura bakinjira bashobora kwinjira nka cumi na batanu undi munsi ukaba wakaze rero interamwe zavumbutse zavuze ati ntabwo uyu munsi ntabwo twakoze kuko babyitaga gukora ati uyu munsi ntabwo ejo ntabwo twakoze icyo gihe rero nta muntu washobora kubona ahantu atarabukira ahantu atikira washobora kwiraha nta n'umuntu n'umwe winjiye bamwe mu barokokiye muri iki kigo cya Gisimba baravuga uburyo yabitangiye kugeza aho yemera kuzapfana nabo aba bakubwira ko batabona aho bahera bavuga ineza Gisimba yabagiriye ngo ntawamuhungiyeho yasubije inyuma atitaye ko yari yamaze kwakira benshi cyangwa ngo atekereze ku cyari bubagaburire ngo yarabahishe kandi akajya nasohoka akajya kubashakira icyo kurya twahabaye muri ayo mezi atatu iyo utangiye kubivuga umva ubuza aho uhera n'aho urangiriza icya mbere Gisimba ni umugabo ufite umutima ukuntu yakiraga abantu ukuntu nta muntu yasubizaga inyuma akavuga ngo nimuze uje uhageze ati muze barebe ukuntu murebe ahantu mwamushyira bakabyigana bigeze icyo abantu bajya no mu maprafo abari abasore bakabasha kuba mu maprafo baruriraga bakabayo urumva ikigo cyari gifite inzu imwe iriya nzu nini niyo yari hari yonyine ziriya zindi zubatswe nyuma ya jenoside reba iriya nzu kugira ngo yarabayemo abantu barenga 400 bamwe babaga mu maprafo abandi mu bikoni abandi hehe kuvuga ngo iyo aza kuba umuntu nk'abandi bose bajyaga bahunye hari abandi wahungiragaho avuga ngo genda singiye gupfa genda ntugiye kunteza ibibazo noneho we yaravuga ngo nimuze abaciya bakubitana na Gisimba hari bakamubaza ati noneho bakambwira ati tuje kwihisha mugende aho mubona mwihisha nituramuka dupfuye turapfa nituramuka dukize turakirana ko na wari uzi igihe izarangirira yaratangiye ariko na wari uzi igihe izarangirira hano muri uru ruhande uyu muryango wari doratwari y'abakobwa ariko abantu bakomeza kuza biyongera uciye aha akaza uturutse hano hirya akaza uturutse ruguru beho aho umuntu yabona agaca yakubitana na Gisimba akamubwira ati genda ujye mu bakobwa ari ubwo ni igitsina gore w'igitsina gabo mugende ushoboye kurira parafo ajyemo ushoboye utabishoboye agume mu bantu mbese umuntu akihisha henshi hari amashaza n'imyembe hari abazaga bakirirwamo bihishemo ko hari amashaza menshi cyane nimugoroba babyagera akazamuka karara mu nzu ikindi reba ikigo cyari kimwe abana batarenga 65 na batanu gutyo kikakira abantu barenga 400 ni ukuvuga ngo ubushobozi bwo kugaburira abo bantu bwari buhari wenda niba yari afite ibyo kurya by'abana by'amezi by'ukwezi cyangwa se amezi abiri
abantu 400 n'uvuga ngo bashobora kubirya n'ibyumweru bibakabara birangije n'uvuga ngo mu ibyo byose yarasohokaga akagenda akajya gushaka ibiryo ibyo kurya byabyitwaga iby'abana ariko n'iby'abantu bose babaga baraho ngaho mu kigo Nsengimana Pierre nawe agaruka kuba gisimba yaragizwe umurinzi w'igihango avuga ko bidashidikanywaho ngo ni kenshi yagaragaye imbere y'interahamwe azumvisha ko nta wundi muntu acumbikiye uritse abana bato ngo washakaga kubikomeza yamuhaga ibiryo akagenda nubwo yagarukanaga n'abandi nabo bagahungirwa ibiryo ngo hari igihe gisimba nawe bari bamwishe iyo haba abantu benshi nka gisimba ngo haba harahishwe abatutsi benshi ku buryo miliyoni isaga yabishwe itari kubatakariza ubuzima interahamwe zikaza ati turashaka abantu bari hano akabati giye fita abana banje hano kandi ubwo abantu bamaze kuba benshi mu matariki 10/12 ba akaza akabati kosha ubundi baza kwaka kumfatira abana kwabana afite hano ari abanyu ko je na jonjora ngo ndafata umutwa ndafata umuntu ndafata umututsi abana bari hano bose nabana uwe nabwa nabana ufite mu rugo ubure kugenda ukamenya abana bawe nimba abana shonje reka nguhe ibyo ujya kuri yarabanje akajya baha pate jaune akurikije abaha porici umbego uwazaga niba ushaka porici niyo baguhaga ariko baguha ukaza ukabwiruye na akaza wenyine sakazara nabandi bavuye nange bakambwira kuko bari bafite ingufu kubwange yego bamugize we ariko hari n'ikindi kirenzeho bakimugira kuko nambo ndari afite ntaki yari afite akemera kugira ngo afate abo bantu hari nubwo banamushoreye n'umugore we na nyirasenge nange n'abatushoreye turi abantu badushoreye turi abantu 9 bamucyuriye ijambo baramubwira ngo sha ngo wasangiye n'abana b'abahutu ngo nurasangira n'abana b'inzoka iyo haza byibuze kuba abantu bake bameze nka gisimba ntabwo mba ndi nyakamwe haba hararokotse abantu benshi byibura segiteri mwiza kugenda ihisha abantu nk'abo imana ikabakoreramo bakahisha abantu nk'abo ntabwo miliyoni isaga iba aba batutsi baba barapfuye bangana gutyo kubera ko abagombaga guhisha abantu nibo babicaga abo wabona ko badafite n'uburenganzira bwo kubahisha abantu imana niwe yakoreyemo na gisimba arimo Manzikazi Constantine yari umwana muto ariko w'imyaka 12 yageze muri icyo kigo mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi aza ahahungiye ngo yari umushyitsi mu muryango yari yajemo ngo baje gusohoka muri iki kigo bumvise amakuru y'uko aha naho kwa gisimba ngo bari buzi kuhatira ubwo basohokaga muri iki kigo abo mu muryango we bari kumwe bose barabishi hasigara uyu Constantine we wanagarutse muri iki kigo ari naho yarukukiye avuga ko gisimba yababonye akababwira kwinjira muri iki kigo avuga ko abantu babaga muri iki kigo bafataga gisimba nk'imana kuko icyo gihe iyi interahamwe zazaga ngo niwe wajyaga imbere yazo akavugana nazo ubityo ntizibice icyo gihe abantu bakuru ngo babaga bihishe munsi y'abana twebwe duhita tugaruka duhita kwerekeza iyo kwa gisimba ahangaha kagahanda kamanuka hari bariyeri ku buryo nyine nta muntu ugomba kufara ngo ajye kwa gisimba noneho tuhageze dusanga hariho interahamwe gihe nari agaturage numva ko nari umushyitsi ariko umwe muri abo ngabamenya umwana wa tante wanjye aravuga ati se uyu mwana si uwo kwa Michelle umwe akura icyuma mu mufuka ndahita avuga ngo ato ngabangabango twaba twiteye imyaku twari ducigati ibintu by'ibishikareti n'ibiki abo bana bo ku musirikare bari baduhaye bari kujya gusahura mu isoko rero ako kanya gisimba yari yicaye ku kabutike kabaga hano hirya ubanza hari nk'akabari simbizi ariko yaraturebaga kuko ako kanya bakivuga ngo twaba twiteye imyaku hari mu gitondo gisimba yahise aturembuza aravuga ati mugiye kwinjira hano mu kigo nimukira muzakira nimupfa muzapfa abandi nibarya namwe muzarya nibatarya ntimuzarya gisimba imana imuha umugisha ndamukunda cyane habaye ibintu bikomeye cyane kwa gisimba ntago habaye
ubwicanyi cyane nk'ubwabaye handi ahubwo habaye ubwitange bwe byageze aho ngaho abakuru bakamwita imana noneho rero hari ibyo ntabonaga kubera ko twabaga turi mu nzu kindi wenda ndi n'umwana ariko icyo nibuka neza nuko iyo habaga hari nk'igitero giturutse hirya no hino akenshi gisimba abaga yabimenya yarangiza akaza akabajya imbere kwari dufite rero discipline yuko interahamwe niziza abakuru bararyamaga ku bitanda bya rasoro kwa kundi mu giteberamo abakuru bakaryama abana tukabicara hejuru tukabicara hejuru twari abana benshi pe sinakubwira abo twahasanze kongeraho batwebwe n'abavuye mihanda yose ariko tukabicara hejuru ukagira ngo nta muntu urimo Jenoside yakorewe abatutsi igana hafi ku musozo nubwo gisimba atarazi ko ari mu minsi ya nyuma ngo nibwo interahamwe zatahuye ko ahishe abatutsi icyo gihe ngo zacuze umugambi wo kuza kumwicana nabo yarahishe ariko icyo gihe ngo Imana yakinze ukuboko uwo munsi abari nabwo bimuka bahungira Saint Michel ibi ngo babifashijwemo n'umunyamerika Carly Weekends wabagemuriraga amazi muri iki kigo uyu ngo yatangiye guhamagara asaba ubutabazi mu nzego zitandukanye muri Croix Rouge no mu ngabo z'umuryango w'abibumbye zari zikiri mu Rwanda ku bw'amahirwe bari mu rwa gutabarwa ku bakura bonetse banahawe ku minsi ya nyuma mbona ntabwo nzi iminsi ya nyuma yariyo nk'uri bumenya ko ari ya nyuma kuko bitwa tugize mu kwa gatandatu mu mpera z'ukwa gatandatu ubwo ngubwo rero nibwo banahuye ubwo banahuye batuye babonye bavumbuye abantu nari mpishije mu kikoni muri parafo yo mu kikoni barabavumbura babavumbuye rero bati ntabwo twababwiye ko uyu muntu ari inyenzi mu kazi wa kanya mukavuga ko afite abana b'impfubyi kandi twababwiye ko ari abana b'impfubyi ari abana b'abatutsi dore ukuntu basa mwarabihakanyije ngomba ubwo rero nibwo nyine bavuze ati noneho tugomba kumwica tukica n'ibyitso byose n'inyenzi zose ziri iwe mu nzu we ubwo ngubwo rero nibwo bacuze uwo mugambi wo kugira ngo baze babanze banyice babone no kwicara abandi bose aho ngaho rero nibwo Imana yakinze akaboko turahunga duhungira muri Saint Michel hariya mu mujyi rwagati muri makave ya Saint Michel kuri Saint Michel niho hari n'abandi benshi turahunze turabasanga hari haraye inkotanyi zatabaye abatutsi bari bihishe muri Saint Paul hariya kuri Saint Famille noneho hari umunyamerika watugemuraga amazi wari waranze gutaha avuga ati sinzasiga abanyarwanda abakirisitu bapfa gutya ndeba yari umu adventiste mbese wizera imana cyane umunyamerika witwa Carly Weekends nawe ubungubu ni umurinzi w'igihango nawe bamuze umurinzi w'igihango ko yakunze u Rwanda cyane aza tugemuriye amazi nk'uko yatugemuraga amazi we yari azi nyine abantu mbese yari azi situasiyo yanjye yose isitwari yanjye yose twaravuganaga abizi azi ko mpisha abantu atugemurira amazi noneho mu kwinjira atugemurira amazi bikubitana nuko nabo baje kutwica baje kwica abantu bose noneho umugambi wabo wita upfuba kubera ko wa munyamerika baje basanga ari gusohora ingungu amazi mu ngunguru ariko binjiye nawe bakubitana nawe ari kwinjira atugemuriye amazi arababona ubu ngubwo njyewe nanjye nari nagiye nageze mu mujyi nageze muri Croix Rouge noneho by'amahirwe nawe aratelefona muri Croix Rouge bafite bavuganaga ku byombo abafite icyombo cye ate basanga yitabwa no muri Croix Rouge muri Croix Rouge ngo gisimba ari hano ni Croix Rouge International iriya yo mu Kiyovu
But ati mumubwire nta nyonjo nta pimuguza mu kinyamirambo araza mu kinyamirambo baramwica u ikigo cyagoswe bese ari babwira byose abayita amagara muri kwa nawe ababwira iki situation ni teye sabe mbese nawe ko inkunga mbese amenyesha inzego zose mbese amenyesha abaminuari bake bari basigaye galere yasigaye abasigaye abaminuari bake abandi bose barabatwaye nta mbaraga afite nawe ako abo bakenye nabamenyesha byose situation y'ukwimeza Kayiranga Isaac ngo we nabana be batatu baraharukukiye gusa umugore we yarishwe kuko yakoraga muri iki kigo Centre Memorial Gisimba kandi akaba atarihishaga kubera kwita ku bari muri iki kigo cyane ko ngo ari naho yakoraga Interahamwe ngo zaraje zimusaba ko yazivurira umuntu wakomeretse naho ngo yari amayeri iyo kumwica ni nako byagenze ziramutwara ziramwica abana banje bari bahari bari bahagiye kubera ko mama wabo niho yakoraga umugore wanjye yitwaga Mukwende Trifin yari yaroherejwe gukora muri kira kigo cya Centre Memorial Gisimba nk'umu social iyo kipaga ibyabana nuko rero none yabonye inyintu bikomeye abatwaye abana rabajyana nangiza kubasangayo abana twadufitanye abana batatu babayeho bose niwe ahubwo hasize ubuzima kuko we igihe cyose cya genocide ntigeze yihisha nk'abandi yagumye mu kazi yakomeza kwankadra abana bazaga bahahungiye abantu bakuru bahahungiye kumenya uburyo bagomba kubaho mbese yafatanya na Gisimba mu kwankadra no kureba umutekano wawo kugeza rero igihe bigeze nko mu kwezi kwa gatandatu ngira ngo ni ku itariki 12 nibwo baje interamwe zaje mu gitondo kare cyane baza bitwaje ko ngo hari umuntu wakomeretse bazanye ngo aza murebe arebe niba hari icyo bamumarira yageze rero ku modoka yabo azi ko agiye mu butabazi baramufata bamushyiramo iyo modoka baramujyana bamugejeje ku irembo ry'ikigo hirya gatoya twumva amasasu nyina aravuze baramwica agaruka kuko bagisimba mutizi ntari Damasi yaragizwe umurinzi w'igihango Kayiranga Isaac warukukiye muri iki kigo afata Gisimba nk'umuntu udasanzwe kuko ngo hari igihe Gisimba n'umuryango we bahagaze imbere y'Interahamwe ngo zibice imbere yuko zigira undi zica ibarabivuga bikagukora ku mutima kumba ari umurinzi w'igihango rero byigaragaza igihe ibintu byari bimeze nabi abantu bamarana we yagumye kuri cya gihango cy'umuco cy'umubano w'abanyarwanda ubundi uko bakagombye kubaho aguma mu icyo kintu aguma mu iyo cercle hari ubwo bigeze kuza interamwe zije nanone zishaka kwinjira ngo bavuga ngo barasohora buri muntu wese bamushyire hanze cyo gihe Gisimba yari ahari yarababwiye ati muwe murese gatoya yazanye famiye ye icyo gihe yari afite umugore we bari bamaze igihe gito bashakanye bafite umwana umwe azana umugore n'umwana we aravuga ati rero mbere yuko mwinjira aha ngo mugire n'umuntu n'umwe mukoze aho urwara cyangwa mukuramo murabanza twebwe abandi bakurikireho icyo kintu iyo ugitekereje urabona ko nanjye ngize emotion kuvuga ngo kwitangira abandi bantu ukavuga ngo mbere yuko mugire icyo mubatwara mu mpereho icyo ni ikintu gikomeye cyane kuba rero baramuhaye umudari kuba yaragizwe umurinzi w'igihango ni ukuri niba hari n'ibindi bizateganywa byakwerekana ubutwari n'ubupfura n'ubunyangamugayo n'ubuntu hari abavuga ubumuntu abandi bakavuga ubuntu
numva gisimba ibyo byose yajya bibamo. Manzikazi Constantine warukukiye aha kwa gisimba nawe wenyine wasigaye mu muryango wabo, ashimira byimazeyo gisimba muteze intare Damas ngo yabigishaga nk'abana bato uko bari bwitware ngo aribe ko barukuka, ni nako yirirwaga kandi ngo akubita hirya no hino ngo aribe ko ababonera icyo kurya. Asaba abantu bose kugira umutima mwiza nk'uwa gisimba, abantu ngo bakwiriye kumwigiraho bakagira urukundo ruzima kandi bakirinda amacakubiri. Icyo gihe rero yari yatubwiye ko tujya mu bandi bana, byari biri ikigare niko nabyita, ariko agashyiraho ijambo rivuga ngo nubona umuntu aje ukabona hari naho n'ijisho ryawe rimuzi yakubona, nawe n'ukuryama abandi bakakwicara hejuru. Iyo yahoraga yirukanka ajya kudushakira byo kurya, njye numvaga isi yararangiye, numvaga ntasinzi, ariko ndashimira gisimba Damas na roho yanjye yose kuko umuryango iwacu ni njye warokotse. Inama naha abantu niyo kugira urukundo. Urana gisimba atagira urukundo rwamusaze ntabwo biriya byari kuba, ntabwo twari kuharokokera pe, kuko twari turi muri zone iteye ubwoba. Ikindi kandi abana turimo kubyara hari ku zindi generation, rero inama nabagira ni uko twakundana kandi tukirinda amacakubiri ntakagaruka ukundi. Muteze intare gisimba Damas ni umwe mu bakozi ibyananiye benshi kuko abantu yahishe nta bubasha buhambaye ngo yari yishingikirijeho mu bantu bari baramuhungiyeho, ngo arimo abasohokaga bakajya ku muhanda cyangwa kureba ko imiryango yabo ikiriho kandi bigikomeye, kimwe n'abo interahamwe zafataga bavuye mu bwihisho wenda gisimba agiye kubashakira icyo bari burye. Abo bose ngo yarazaga agasanga bishwe, ariko ntawe bamwiciye mu maso cyangwa ngo bamukuri mu biganza bye. Gusohoka muri iki kigo narwo ngo rwabaye urugendo rurerure, ariko Kigali yari itangiye gusohoka mu maboko y'abicanyi. Icyo gihe ngo hatanzwe amabisi yo gutwara abari muri iki kigo bahuzwa n'abari Simsheri, nabwo abicanyi ngo bakomeza kubagenda hafi bazi ko bagiye kubabona. Ariko mu gihe kitarambiranye gutabarwa kubakurabonetse, bityo umuhati wa gisimba ntiwaba ugipfuye ubusa, abasaga 400 aba arabarukuye. Ngibyo bimwe muri byinshi byakozwe na gisimba muteze intare Damas wanakomeje kwita ku mfubyi, ubu akaba yitwa umubyeyi w'abana nawe atazi umubare, ndetse akaba yarashyizwe mu barinzi b'igihango ku rwego rw'igihugu.